Raira kubwira ite uwagutsindiye ihuye aracyahara afite imbaraga yakina match ebyiri cyangwa eshanu muri sezo ntacyo bidutwaye arahari kimwe abagifite onide amwita muzengenda imana Yurik ariko amakuru hari nuko aperi yakaniye prime yatumbagijwe abakinnyi bakaniye ni match izakinwa n'aba senior players match aba senior match itari mwabana ngo bakategeye ndinda ibyo kurya bitekeshe sauce tomate ya sawa bibari sawa sawa kabisa sauce tomate ya sawa iratubuka igatuma ibyo kurya biryoha iyi sauce tomate y'umwimerere w'inyanyije na kwijana iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro gihiga izindi zose ku buryohe budasanzwe yibarize muri boutique kwegereye no muri supermarket kubifuza kwirangura wahamagara kuri 0788 86 662 16 sauce tomate ya sawa ni sawa sawa kabisa. Hehe, mumeze mute rero, nizere ko mumeze fresh, nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko ibintu ari amahoro, nizere ko ibintu ari fontelema, ibintu ari mangaragation de contervention, n'ibindi byose byose bigiye bitandukanye, nizere ko ibintu ari fontelema, nizere ko icyumweru cyawe kiri kugenda neza cyane, nizere ko weekend yanyu mwayitangiye fresh, nizere ko rwose ibintu ari amahoro. Heya, kinzanye ni iki? Deribi yahumuye. Eh! Ikipe ya Rayon Sport, ikipe ya APR byakaniranye ku rwego rwo hejuru. Uti Bob none amakuru ayakuye. Ubushize muri Ale Rayon Sport yari imerewe nabi. Aperi ivuga iti niyo match yo gutsinda ni match yo duhere kuri Aperi ivuga iti niyo match tudatsinze Rayon Sport twaba dusuzuguritse Rayon Sport niyo ari underdog ubushize ariko biza kurangira ikipe Rayon Sport yacanye umucyo bakora draw Aperi ntiyabasha gutsinda Rayon Sport ikintu kuri Aperi abafana bavuga bati twirangayeho yaba bakinyi ngenda nganira kuko burya ngengira n'abakinyi n'inshuti zanjye muri Aperi fugati Rayon Sport tatsinze muri ari rwose byaratubabaje natwe tariko rusibye aho ruzanyura retour turahari aba kinyima peri baravuga bati twakoze ibintu byose twatsinze ama equipe twakoze amaduro amwe namwe ta adafatika twagize gutya tu abafana barabura kuri stade atari ko se niki twakora kugira ngo ino championnat ibe successful clapper dushyiremo amanota menshi kuri Rayon Sport ihori twigamba hongo ya panguru ya 18 niki twakora nk'abakinnyi niki twakora nka staff niki twakora nka committee ya APR Football Club ikintu gihari ejo ni mwarabibonye CDS yarari muri match yahuje ikirane yahuje APR n'ikipe ya Etoile de l'Est ari kumwe na Fan Chairman CDS ari kureba hakurya Chairman ari kureba hakurya mu bafana afana hari hari abafana nka 20 nabo sinzi nimba bagera yari gukubita amaso hakurya y'abanyamakuru nta hari harimo abafana batagera no muri 5 byari igisebo ku ruhande rw'ikipe ya APR abafana twaganiye nyuma yaho barambwiye ati imvura tari ko turi no muri lokale turi kwitegura reyo ati sani sa tuzaturitsa bombe abafana ba APR bari epana cyo bita za furari zabo ya matoroshi yabo murabizi ko abafana ba APR bafite amatoroshi afite n'amakala naragakunze cyane kari akantu bafite amatoroshi abayaka ebana barayacana nabo kabona ibintu birasa neza Umureya akakubwira ati nanjye mfite itoroshi ryanjye rya telefone
hanyuma rero bizi ko matches zibaye eshanu aperida koramo kavuga iti no kugira ngo dutware iki gikombe duciye n'agasuzuguro ka Rayon Sports tugomba kugira gute tugomba kugitwara turi convincing tunganyije nayo muri yale tunayitsindiye muri returu kugira ngo itazavuga ati twa mwagitwara ariko mutadutsinze turabizi ko Rayon Sports iri guhatanira igikombe cy'amahoro izakira na Bugesera n'itsinda kina niza ruko kagati ya gasogina na police tigitwaye yaradutsinze byabarishema kuri bo byabari success kuri Rayon Sports ariko amakuru hari nuko aperi yakaniye prime yatumbagijwe abakinnyi bakaniye ni match izakinwa n'aba senior players match aba senior match itari mwabana ngo bakatege urandinda Pavel Christia ndinda kategeye mbabarira utongera no kumuvuga Pavel mwizamu Christia ku ruhande rumwe Fitina ku rundi ruhande Yunus Clema mu mutima wa defense Tadeyo engineer maestro gatandatu Pichu umunani barahari cyane baryamyemo baka ku ruhande rumwe ku rundi ruhande ruboneka Shaibub Mbaoma ariko yo aperi wayicikute ubwo abo bana bakategeya abo bana ba Ramazan abo ba petit ba ba uyu muhungu w'i Burundi waturutse Burundi ninde ambara karindo barahari cyane baravuga bati iyi Rayon Sports tugomba guca n'agasuzuguro tukanayitsinda tukanayihanangiriza tukane yishwiragiza nundi munsi tukana confirma ko rwose ikipe ya Rayon Sports n'umufana tumurusha ese Rayon Sports yo bimeze bite muri Murera Reira kubwira iti uwagutsindiye huye aracyahara afite imbaraga yakina match ebyiri cyangwa eshanu muri sezo ntacyo bidutwaye arahari kimwe abagifite oninde amwitamuzengenda Imana Yurik kina Imana Eric binavugwa ko agomba kubanza no muri no match noneho byo kuvuga ngo ba umva kuri Rayon Sports imeze bamwita akademi yaye harota mwemera mwizamu arakubwira ati wancuta amashoti 50 nta na rimwe rirajyamo uwo numwe mwizamu serumuga arakubwira ati nda ati aperi ndagica nayikaniye noneho abariyo ndashaka n'abakanyenyeri kabo bugingo Ashraf Hakimi arakubwira ati mbabariza ndiyo wese ya peri ngomba kuyihabya Emabre yaruhukijwe kuri match ya Sunrise yo muri weekend yashize mitima arakubwira ati ngewe nkiri muri Rayon Sports ndashaka kuzubakira mwibegwe ku buryo n'abafana ba peri bazajya bambona bakavuga ati salute mitima ati kukinsina nabyo aho kugira mbure umuntu mbure baro ntwaru kuguru ntago bishoboka bakaniye ku rwego rwo hejuru twagiye kuri gatandatu kuri ape nakubwiye ko ari Tadeo Rwanda kuri gatandatu Rayon Sports irakubwira ati dufite umupeti utagira ikosa dufite umwana utagira icyasha dufite umwana wibogal dufite umwana uri kujya mu bare uri kwinjira mu marasuri ufite ikintu cya kiki caspe sinzi ukuntu nakivuga ufite ikintu cyo kumva ko ashaka kuzaba umukinnyi ukomeye ufite avenir ufite oh my goodness ufite ntakosa nta deshe nta kibazo na kimwe
numwana uri discipline nta winzoka nta bakobwa ari successful amwita kana mugereroje arahari cyane kuri gatandatu arakubwira ati nge nta kosa abo binyangisha bo bapicu babarira leyo sport akakubwira ati azabahagararanye n'uwitwa Ngendahimana Eric nyiri gitego we akakubwira ati mwebwe mufite gutekereza kabiri de Young Sport arabahagararanye na Ngendahimana ati murahava mute ati ko bari we badefanda Ngendahimana no gushaka igitego mubyihorere ikindi abasibabiri inyuma ya bahagaze imbere ya Emable na Mitima twagiye barakubwira bati twebwe dufite the captain mwenyewe Muhire Kevin Runi tarahari nta kibazo na kimwe afite akina inyuma ye mu mugongo hari Karis Rashid mwenyema assist Sande for Boga hakubona ukuntu Rayon Sports fitera abakinyo ma Boga rimwe bwe Karisa Rashid Eban Sandef eh akakubwira ati fite umwataka w'umushushu umugande aperira muzi yayiteretsemo bawa ubushize Charles Bale bakakubwira bati dufite Alon Pogba miss ugomba kwereka ikipe aperi ko ari yagomba gutangira yica ati baramu Alon Pogba miss baramubwiye bati kugira ngo uzabe umukinnyi w'amateka muri Rayon Sports utazigera ukena utazigera ubura akanyenyeri urasabwa kuba excuse me urasabwa kuba watsinze apeli ati buriya Diara agarutse mu Rwanda n'umushushu n'umuntu w'abareyo ati kamara impamvu uzabona agenda abareyo bakongera bakamwibuka ati n'umuntu watsinze apeli ati abo bantu bose wumva babaye abastari atutsinda apeli atungenda aho Imana ubona impamvu akiri hano muri reyo yatsinze apeli ni nawe mukinyi bagenderaho batsinda apeli ati uyu must impamvu kibona bakimo wa captain ati n'umukinyi wa Rayon Sports yagize gukubita igitego cya apeli ebana cyo ku munota wa nyuma abantu baracanganya ikirwo cyo kitumye cyo gitego cyo gitume master amaze imyaka ari shushu wabariye ati nawe rero Alopo Pau Gomis waje batakwemera abantu ntago ari kubona performance zawe ati gitsindisha ukuboko gitsindisha umutwe tsindisha ikirenge tsindisha ino utereke murebo ngo bareba barwa akanyenyeri ugahita uba n'umurigene mu ikipe ya Rayon Sports ati birasaba ibintu bimwe ati niba abareyo nyine bakubwira ko nta kintu kina titerekamo we na Charles bari imbere ati ubwo noneho bo ba Yusuf baraza kuzamo basimbura bo bahaji ati ibintu biraza kuba ari imiriro batanu inyuma nyine ubwo dushyizemo na academy yaye ubwo wa gatandatu ni Roger wa karindwi ni Kevin wa mona game leader wa munani ni Ngendahimana wa cyenda n'uyu muhungu nakubwira Galo Pau Gomis hanyuma uyu muhungu na wakazamo mzee mwenyewe Charles Bare tundi ya aperi tukayihabya ivumbi ligatumuka ati murandinda babasha ibubu banyu ati nubwo bahamagawe mu ikipe y'igihugu ariko ntabwo ari abakinnyi baduhangara ngo berekane ko badafite ubudahangarwa bwo kuba batsinda batsindwa na Rayon Sports tugasigara rero ku kintu cy'abafana umufana akakubwira ati njyewe uko gahunda zimeze ndashaka guprovinga wrong uwitwa chairman w'ikipe ya PL ati ubushize Musanze yari yandagaje aravuga ati APR niyo ifite abafana benshi ati turi kugenda tubibona nyine baraje kuri Etincelles twarababonye ati twarababonye ejo bundi kuri Etoile de l'Est ati turabizi ko bari mu bintu bya Ivy na Ivy ati turashaka guca ngabo ari uje uvuga ati turashaka guca karo ati turashaka kumwereka ko n'umufana tumukubye
hano kugera icyangugu icyo ni kindi kavuga abatumusifuze bamwita ishimwe Jean Claude Cyucyuri ati twebwe nk'abariyo nta kibazo tumufiteho ati abaperi nabo bati natwe Cyucyuri burya nta kibazo abariyo bagahita bagaruka batari ko twagira umukiza buduruka rimo niwe muki niyo muto musifuzi wa kane ati niyo wazanye ibintu bya vare murabyiruka kuri match ya peri na police ati wabuduri anacyanga na wamenya ariko jistara hari kuri uruhande rwo kuri tribune bahari cyane umusifuzi mpuzamahanga ati na side ni hirya ebana town fresh ubwo rero tugasigara ku kintu kitike nyabuna niba utaragura itike ubwo nk'ubu ngubu ubwo waburanga utaragura itike utegereje ngo uzareba match ariyo na apel tukongera tukibutsa abantu bo muri yuri big sam my boss mutange amatike ahwanye n'abantu aba Rayon Sports nizakira mwemvita abantu bajyanye na capacity ya stade muhagari ku muntu nimushake mushyire bouncer akwitangaza makuru ntituzivange n'abafana moto babarira ubundi twirebere match utsinda atsinde eh bantu bakavuga bati bobo buvuga nk'umureyo buvuga uhengamye yendo umunyamakuru rwa Gasabo Sports Bob 24 wabuze ngo mfana aperi wabuze ngo mfana ari yese wamenye iyo mfana njewe ndakubwira ngo aperi rono yakaniye akubwira ati Rayon Sports yaka wapfa yese wapfa kumenya mfana iyi ubu muraje muvuge ngo turakuzi ngo wawe wakwisiganira irangi nta kwisiga se ubwo niryanda ngo nambaye ngo n'umukara ngo ubu ngo abareyo ngo nyine ngo ndabanga naje gukora n'ikiganiro ngo nambaye n'umukara ngo nacyo ntari kwerekana siko nta nakantu k'ubururu nashyizeho nasha nagaragaye kabisa akino background n'ubururu harimo ubururu abareyo inshuti zanjye abafana baperebura n'inshuti zanjye cyane ubwo rero nzaba ngaramye rwose ku musoko ariko hari ikipe zatsinda ngire ntiyamvuge ati ndanakwica yabahita sandira yesu ubwo rero reka turebe uko bizarangira mu by'ukuri ugura itike hakiri kare usohokana umukopine wawe kuwa gatandatu ni ku isaha isaa 12 ibintu bizaba bimeze neza cyane icyo usabwa ni kimwe muntu wacu ni ugukora subscription ubundi tukayatubona utuntu nk'utu ngutu umurenda gushaka wambaye icyo bitikoti ndagushaka kujya muri kwesa bakakwambika neza ibintu bikagenda neza ndagushaka wambaye jersey ya Rayon Sports ndagushaka wambaye jersey ya APR ntabwo mwazinenze akubyibura shyiramo akantu k'umukara n'umwe mbabarira kabisa ndagushaka ufite furari ndagushaka ufite itoroshi tugahangana tukareba abafana ba APR koko si baba bari benshi aba rero ntabwo mwaba mumeze nka bwa buro bwinshi ariko butabyoshye umusoro Attention. Ubwo rero gahunda ni saa 12 ku gatandatu. Ntakos. Kwese tuzitware neza ikindi mbibutsa ni discipline tukanywa rese ibintu bikagenda fresh. Ubwo rero icyo nakubwira cyo nuko nitumara kuvayo tuma ikipe zatsinda ikipe zatsindwa. Tuzataye twirire dukoresheje sosomati ya sawa. Kandi no ku cyumweru muhite musohoka mwigire muri Scovia Fashion babambike neza ibintu bigende fresh nitwa Bob 24 urwa Gasabo Sports ciao bye kela meya kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kabirwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion House dukorera mu mugirwa hagati mu nyubako ya Miki winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri corridor imbere dukorera ku muryango numero GB17B uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza ku bindi bisobanuro duhamagara kuri 0786 635 77 00 Scovia Fashion House style with us